habagaho impetso ziriya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga ariko ubu dufite mbirasi mu murenge ndi umuturage ubu naganye ikigo cy'imari bampa amafaranga ubu ndayakoresha mu buhinzi iyo wavaga ino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku gikongo ariko ubu ntatandukaniro y'abanyagikongoro n'abanyarwanda bandi cyangwa mu mijyi kuko twicaye neza tumeze amadepite amazu meza asobanutse Nyaruguru indashyikirwa izina ry'ubuture ribaye impamo nyuma yo kuza ku isonga mu kwesa imihigo indashyikirwa uyu mwanya wa mbere uraharanirwa imihigo 2019-2020 hakozwe byinshi kandi bigerwaho ibyatumye Nyaruguru ibi ya mbere mu mihigo haba mu bukungu imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza ishyira umuturage ku isonga uyu munsi mu kiganiro indashyikirwa za karika Nyaruguru turarebera hamwe imwe mu mihigo yeshejwe muri 2019-2020 ndetse twumva ko abaturage bakiriye insinzi yo kubindakirwa mu mihigo y'umwaka 2019-2020 ndite wo Blaise Kigabo ikaze kuri mwese imihigo iri mu nkingi zose za guverinoma ya Karere ka Nyaruguru kahize sinyigarukaho yose muri iki kiganiro ndakibaza Karere ka Nyaruguru ariko ikiciro ku kindi turayirebera hamwe Mu bukungu ubuhinzi bwari ku isonga aho umusaruro wongerewe amaterasi mashya agacibwa ndetse akanahingwa ibishanga biratunganywa ubutaka burahuzwa mu guhinga igihingwa kimwe kandi akoresha inyongera musaruro ndetse n'imbuto y'indobanure ikawa n'icyayi bizamurirwa umusaruro winjiza amadevize menshi mu Rwanda ndetse ubuhinzi bwabyo bukomeza kuzamuka ibi byagezweho neza kandi ku gihe naho mikorwa remezo amazi yarakwirakwijwe amashanyarazi akomeza kongerwa imihanda irubakwa indirasanwa akarusho kaba kaburimba uyu munsi igeze ku biro by'akarere ka Nyaruguru yuzura ibyo abaturage bavuga ko ari ubudasa cyabaga ari ikibazo kubera nyine ubona imihanda ntabwo umuhanda wari ukoze kujyayo byabangamiraga umuntu bakaguca amafaranga menshi kandi wanagenda ukagenda wumva nyine ugenda yitera hejuru kubera ibiku kuri mwe nari ngukahava wanavunagurutse kakura n'uburwayi bitewe n'intege z'umuntu umuntu abafite Hari ku bungu uragenda nta kibazo ukagenda kugiye wa uri umunyantege nyi uragenda ukagirayo wa ugiye urwaye uragenda ukagirayo nta guhangayika nta kuvunika uba wizeye kuri ubugire kandi namateki yaragabanutse kubera kubona kaburimbo abantu bagafata abantu bagashyira mu mujishi kugira ngo azahe ku buntu azamugeze za butare cyaje ku kigeme cyabaga ari ntambara ikomeye ariko umuntu aragira gutya niba arwaye niba n'imodoka utayibonye ako kanya urahamagara moto iraza ikaba ukayiha amafaranga ikaba imugejeje kwa muganga ubu rero noneho dufite mbirasi dufite ariya matagisi agenda mu muhanda buri kanya ubu nta bikivunika rwose ubona ko kiriho kikijya imbere iteme rya kidubu ryafashije ubuhahirane maze amateme yo mu kirere afasha abambuka imigezi bigoranye kugira ngo bagenderane mu mibereho myiza abaturage bahabwa inka muri gahunda yagira inka mu Nyarwanda abandi bahabwa amatungo magufi arimo ingurube n'inkoko ngo zibafashe kwiteza imbere mu buzima hatangwa imbangukiragutabara hubakwa poste de sante ebyiri akarusho mu karere ka Nyaruguru ibi bitaro bigezweho bya munini inyubako kubera ko izabiteye imbere ifite aho kubagira hanini n'ibikoresho bihagije uburwayi ubwo ari bwo bwose kubagwa nituzaba twamaze kubona abaganga babaga byose bizakorerwa ahangaha tumva twifuza ko batwemerera bika bitaro by'icyitekererezo mu kuvura izo ndwara ku buryo usibye n'abarwayi ba Nyaruguru twaza twakira n'abandi baturutse hirya no hino mu gihugu yewe no hanze n'abavuye hanze y'igihugu bakaba baza gushaka serivisi hano mu burezi Inyaruguru ibi ya mbere mu kuzuza ibyumba by'amashuri anatangira kwigirwamo buri mudugudu mu karere ka Nyaruguru ugira amarerero abiri afasha abana bataratangira ishuri mu guhangana n'ingorabahizi zugaje imibereho myiza y'abaturage abataragiraga amazu yo kubamo barubakiwe batuzwa neza abafite amazu atameze neza bafashwa mu kuyasana abadafite ubwiherero namba barabwubaka ubutameze neza nabwo burasanwa isuku n'isukura bishyirwa imbere ibi byagendeye ku mihigo y'ingo ariryo banga rikomeye mu kuyesa uruhare nagize mihigo mu nko mu bantu baba baratanze nk'imisoro neza ndimo hari n'inguzanyo nari mfite nanjye mubaye mubishyuye neza ndi ubwisungane mu kwivuza narabutanze kandi yenda n'umuryango wanjye wose wari ubufite ndumva nta kibazo mu kwivuza nagize babona ko ibyagezweho ari byiza
ubutaha tuzakomeza dukore tuzabambe. Imiyoborere myiza irimakazwa, harangizwa imanza, ndetse abunzi bafasha mu butabera bwunga. Ibi bijyana no kuzamura akagari ntangarugero, aho umuturage aba afite iby'ibanze mu muryango we. Iyi mihigo yose yagezweho, umuturage ari ku isonga mu guhiga, gushyira mu bikorwa no kuyikurikirana. Nyuma yo kuba aba mbere, indashyirwa za Nyaruguru ziti uyu ni wo mwanya utubereye. Kubona twarabaye aba mbere biriya bintu byaradushimishije. Natwe akarere imihigo keshi natwe twagizemo uruhare rwo gufatanya na leta tugatanga mituweli tugakora mu ngo zacu tukazitunganya neza tukubaka amazu tukayakurungira tukagira za tuwaleti tukagira ingarane tukagira ubwiherero. Ikindi nanone twagizemo uruhare mu gutanga imisoro. Buri misoro ni ituma dutera imbere ari mu byerekeye by'ubuvuzi mbega bigenda byuzuzanya. Uruhare twagize nk'abaturage buri muntu twagiye dukora dukurikije imihigo y'akarere kacu kari karahize dushyiramo imbaraga kugira ngo tuzarebe ko iyo mihigo tuyesa tugize amahirwe ku bw'imbaraga twakoresheje tugizisha abantu ubundi tugeze kuri uwo mwanya wanjye. Nishimiye yuko akarere ka Nyaruguru imihigo twagezeho wenda nk'umuhanda twari dufite umuhanda utameze neza none wabaye neza ibyo twarabyishimiye. Nubatse akarima k'igikoni nanone nkurungira n'inzu. Guverineri Ntamajyepfo mu gihe asuraga akarere ka Nyaruguru yishimiye intsinzi yagezwe mu karere ka Nyaruguru nawe yashimye cyane ibyagezweho muri uyu mwaka w'imihigo 2019-2020 asaba indashyirwa za Nyaruguru gukomerezaho. Umwaka washize ubwo baheruka kwevaluwa mwari muri ntaba 2024 hafi aho ngaho siko byari bimeze mwiyongereye amanota arenga 20 ntabwo rero ari igikoze nkuko ari icyo buri wese yakoze ari guturuka kandi ntabwo ari n'umwe nyine mwicaye ku buyobozi bw'akarere n'ubwo mushinzwe koordination wenda ubwo nubwo mwagize amahirwe tugahura ariko namwe abo mukorana mu mirenge mu tugari abayobozi b'imidugudu aba komite zitandukanye z'abakorerabushake mukorana nazo abajyanama b'ubuzima abarimu muzabashimire ko hari icyo bakoze muze guheranwa no gukomeza kwishima cyane ahubwo mutekereze ko ari mufite urukiramende rukomeye ariko kandi bikoresha byashobotse n'ubundi birashoboka. Reka mbashimire mwe mwanyu naka mu kiganiro indashyirwa z'akarere ka Nyaruguru. Ikiganiro cy'uyu munsi kibanze cyane ku kurebera hamwe uko indashyirwa za Nyaruguru zakiriye intsinzi yo kuba mbere mu mihigo y'umwaka w'imihigo 2019-2020. Muri kiganiro kandi twanebeye hamwe imwe mu mihigo yatumye akarere ka Nyaruguru kaza ku isonga mu mwaka w'imihigo ushize. Ikiganiro nk'iki ni ubutaha ukeneye isonga birambuye ku kiganiro wasura urubuga rwa internet rw'akarere ka Nyaruguru ni nyaruguru.gov.rw cyangwa ugahamagara ku 0-41-46-60 General Theo Blaise Kigabo. Ibihe byiza kuri mwese. Nyaruguru we, Nyaruguru, Nyaruguru, Nyaruguru we, Nyaruguru we, Nyaruguru we. Habagaho impeto ziriya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga ariko ubu dufite mbirasi mu murenge. Ndi umuturage ubu naganye ikigo cy'imari bampa amafaranga ubu ndayakoresha mu buhinzi. Iyo wavaga ino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku gikongoro ariko ubu nta tandukaniro ry'abanyagikongoro n'abanyarwanda bandi cyangwa mu mijyi kuko twicaye neza tumeze amadepite amazu meza asobanutse.